Yes, na none nongeye kubasuhuza mwebwe mukomeje gukurikira Ragrazi ya Afrika. Izere ko kandi mukomeje kuguga neza uteka Imana ikomeje kubana namwe. Amahoro ituze umunezero bikomeze kugaza mu mitima yanyu kandi bujya koko bibari fresh bituma akazi kawe kagenda neza. Imana igiye wafashamo kandi nabashimira kugiye mu mwaduye kugira ngo mwumve amakuru tugenda tubagezaho ku buryo bumwe cyangwa se ubundi. Kuhundi I'm ready kugira ngo mbahe new data ari informations kugira ngo mube updated kuri news ziri mu Rwanda cyangwa se abroad. Uyu nguyu bamwita Bosebabireba Theo yakoze amateka akomeye ingozi aho ngaho yarari mu gitaramo cyitabiriwe n'abantu benshi cyane nk'uko mubibona. Umugabo rero nyuma yo kukubitirwa hano bita muri Uganda yaraje ADPR mu cyamitorero ibintu bikomeza kuba nabi ariko ubu ngubu akaba yongiye kugaruka mu muziki ameze neza cyane. Ibyishimo ni byose rero kuri Theo Bosebabireba weretswe urukundo rudasanzwe n'abakunzi be b'i Burundi mu bitaramo yaramaze iminsi akorera ingozi. Uyu muhanzi akomeje byinshi cyane by'iterambere aho atangiye gutambagira akagira no mu mahanga. Akomeje rero kuri ibi mu gihe ku mbuga nkoranyambaga hari gusakazwa amashusho ye ari gutaramira ababarirwa mu 30,000 bari bakoraniye muri stade Agasaka iherereye ingozi. Ni bitaramo byatangiye kuva kuwa 24 kugera kuwa 23/2023 aho yifatanyije n'abarimo Rosa Muhando mu giterane cyiswe ubutumwa bwiza bw'ibitangaza byisarura cyateguwe na Ivi Dana mole waturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu kiganiro twagiranye na Theo Bosebabireba ubwo yarasoje ibi bitaramo yakoresheje ingozi, Bosebabireba yavuze ko yishimiye uko byagenze ndetse n'ubwitabire bwari hejuru. Ati byari ibintu bishimishije Abarundi bitabiriye ari benshi kandi rwose by'umwihariko njye nishimiye ko nasanze bari ku bwinshi indirimbo zanjye bazizi neza. Ni ibintu byankoze ku mutima kandi rwose narabashimiye. Uyu muhanzi yavuze ko urukundo yeretswe n'abakunzi be b'i Burundi rwamuhaye imbaraga zo gukora cyane kuko yasanze ibyo akora bihabwa agaciro kanini. Ati none se niba ndirimbira abantu bagera ku 30,000 batari abiwacu mukajyana mu ndirimbo wabuzwa n'iki gukora cyane? Aba bantu bambitsemo ideni igiye gutuma ngora cyane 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 cyane. Ijoro rigeze mu gicuku nk'amabura amahoro ukamasaha agenda yicuma nk'amabura ibitotsi arasoma asoma Mordekayi bamuburiye byakomeye yumva ati ndategetse ndirimba imeze neza cyane. Akabaro yabanje ku rubyiniro ndirimbo yari imeze neza cyane yahagurukije abafana benshi. Uretse ibitaramo yakoreye kuri stade Agasaka ingozi Theo Bosebabireba na Rosa Kabuye bategerejwe mu bindi bitaramo bizabera I Gitega kuva kuwa 31 Werurwe kugeza kuwa 2 Mata 2023.
bintu yashize kuri Instagram yagize gute ibintu bimeze neza cyane. Ibitaramo Theo Bosebabireba yaririmbyemo byari byakubise byuzuye abafana muri stade yabereyemo ibi bitaramo. Umutekano wari wakajijwe kubera ubwinshi bw'abitabiriye bibitaramo. Stade Agasaka ibarizwa Ngozi yari yakubise yuzuye abari bitabiriye ibi bitaramo. Theo Bosebabireba na Rosa Muhando bazakurikiza ibitaramo bizabera ahitwa Igitega. Igitega ni kwande? Igitega ni kwa Ramu Jama bamwita Double J once again. Yeah, ba no Mujama bamwita Double J. Wa Mujama wari kumwe na Ken Soro muri Quality, akaba yari kumwe na Bruce Melody mu Nzogani Baby. Ngo ndagapfuja rukarango kunda byatanje wandutiye abandi ba ex sikamumbere madamu egeke madamu ngo muziki ujo hari inzoka ni baby weekend yo biha. Double J atangira gute? Double J ntabwo bumwibuka man. Double J aho ngaho bazaba bahageze batewe ndetse na Rosa Muhando. Niri bimeze neza cyane ya Rosa Muhando nayo yashimishije abafana bagera mu 30 hariya Ingozi kwa Kiriku Akiri umusore w'umunyabwenge cyane. Theo rero nyuma y'igihe ari mu bukene yongeye kuzahurwa n'igitaramo cy'Ingozi. Theo Bosebabireba, Theo kuda chapeau bro, nubwo muri ADP bakwirukanye ariko I think you will come back on the hit, on gospel hit. Uzongera ubikore my brother, my follower. You are welcome in Rwandan music. Wongere trending ukora ibitaramo no mu Rwanda, ndirimbo zawe ziracyakunzwe. Ndirimbo za Theo, ndirimbo afite twa kagoma, ndirimbo afite nyinshi cyane, ndirimbo ya ndirimbo nyinshi cyane kandi zimeze neza. Theo, you are welcome in Rwanda. Igihe uzazira uzadutwikire ukora ibitaramo tuzabyitabira, kandi abakunzi ba Garazi yanizeye ko bazagushyigikira bakaza kureba ibitaramo byawe. Rero twe tumaze igihe kinini tudakora kuri Garazi ya Africa, but now we are see together. Mukore subscribe ibiganiro cyangwa se bakutugira tubagezaho muyakunde, mukoreshe ya like comment irango tumenye what we can change on the day-to-day activities tugira ngo ibintu byacu birusheho kugenda neza, kandi burya ubufasha bwanyu burakeneye kugira ngo mukomeze kudufasha cyane ko muri amezi tuatangira kubaha indirimbo zimeze neza ibiki n'ibiki. Mukadutera ubukaru kuri ya nimero nagiye mbabwira. Ndabashimiye cyane, mani komeze kubaha yawe se mugira ibihe byiza, imana igikomeza kubana namwe. Ngaya ndirimbo za Theo muzikunde, ndirimbo nakunze nyiri umupeti kera nyiri umupeti. Ndirimbo ya Theo yitwa irimo ibintu bya Dawidi, irimo yitwa ngo iki ndirimbo mama yakundaga kutwumvisha, bayita munyibutse ndirimbo ndayibagiwe ndirimbo ngo ibigeragezo sikarande kandi sinkumurage, kubaho nabi sikarande kandi sinkumurage, n'umugabane wagabanya w'ibyago bikokamye. Burya Imana iza kwibuka ayo warizewa yahozwa. Hari igihuba mu kigeragezo gikaze, abantu bakakuvuga ngo urajya hehe, bakakuvuga bongorerane ngo nibucya, ariko bugacya bukongera bugacya n'ejo bugacya. Hogoza rya NGD ako nayo nzaza kubatamo gospel sha.
yago kari kuzidutamo kandi sikaba indirimbo nziza yawe eh si indirimbo zimeze neza ndabashimiye cyane mukomeze kugira ibihe byiza bye bye ciao ciao.